Reka nkwifuriza umugoroba mwiza nshuti urimo kureba BJ TV. None ahangaha ni ikiganiro Showbiz Live, nawe kigarutse ni kuwa gatatu w'icyumweru, turigeze kuri saa moya ubu zimaze kurengaho iminota 3. Ni Showbiz Live tuza kubana kugera ku isaha y'isaa tatu. Nge nitwa Japhet Tubana, nkwibutsa ko tugira abatumirwa benshi kandi beza bagushimisha umugoroba nk'uyu nguyu wibereye aho ngaho iwawe mu rugo. Uyu munsi dufite rero umuhanzi, abato, abakuru, cyane cyane noneho n'abakuru bo b'abantu bazi umuco, muraza kunyurwa cyane. Tuguhaye ikaze. Ngizo ziraje ngindashyikirwa zihunye. Nizere ko mwamaze kumubona rero, turi kumwe na Jules Sentore. Yego. Ariko hari akantu kakivuga ujya ukubita. Ndi Rwamwiza baratira imihigo, na mu ndirimbo yanjye zibanza kikirimo. Nicyo ukora kubanza ku ndirimbo wakadanyirizaho noneho abantu bakabona noneho ukavuga live. Ndi Rwamwiza baratira imihigo nuza noneho harimo hagati hagahera na Sentore Atanazi yarabimariye cyane. Baraza kubishyira muri ya ndirimbo nta kibazo, biragaragara kugira ngo tutarya umwanya. Yego, ni byo kugira tutarya umwanya. Jules Sentore, amakuru ki? Ni meza wamfura, ni meza cyane, ni meza cyane. Muri gakondo muraho? Turaho, turakomeye. Ariko murakora cyane. Yego rwose, none haga ntihaheruka. Ni Rwogere, niyo iheruka. N'iyindi iyi ngiyi ugenda wabonye n'indi irimo gusohoka yitwa gute basohoye, nimba ari intango. Hanyuma amakuru ki mu buzima busanzwe? Amakuru ni meza, turaho, turakomeye, turashima Imana mbese. Yego. Hanyuma ndagira ngo muri make nk'umuhanzi wenda uyu munsi duhindiremo gato cyane, umuhanzi gakondo dutangire twigisha abantu utuntu tumwe na tumwe turanga. Nta kibazo rwose, two mu muco. Yego. Two mu muco, ku bantu batazi bano dukoresho twa kinyarwanda. Aho turi kumwe abantu. Ubundi piki ni iki? Ipiki yobuze piki. Ipiki ni igikoresho cya kinyarwanda bifashisha bari gucukura ahantu imiserege. Imiserege? Imiyoboro y'amazi mu kinyarwanda. Niyo bita ipiki. Hanyuma iyo bavuze inkoko, inkoko yo ziri mu bwoko butandukanye, hari amasake, hari n'inkoko zino zitera amagi. Iyo bavuze ijambo icyungo, icyungo numva ni ahantu bagiye kunga, ni ukuvuga ngo urabona nk'igikuta kiba cyarabomotse, hanyuma hariho harajeho umwenge, cya cyondo bomekaho nicyo cyungo nyine kiba kigiye kunga. Iyo bavuze urujyo, urujyo ni ikintu kiba kigiye ahantu, ni ukuvuga yenda urujyo, urujya n'uruza, urujya n'uruza, ubwo urwo runtu rwagiyeyo ni urujyo. Iyo bavuze ihembe, ihembe ryo ni ihembe bigendera no ni nk'uko wakuvuga ngo ibere rya Bigogwe. Akabindi, akabindi ko akabindi nta akabindi kifashishwa cyane cyane mu kuvugiriza. Okay. Hanyuma ni tumwe mu tubazo twakubaza kugira ngo twumve n'umuco wenda sinibara kandi wakongera wenda abantu batazi ikijyanye inkono zo abasaza nibo bazumva cyane. Inkono akenshi bashyiramo ibikamba, urumva babashyigikiye umuco wacu gakondo hano. Yego, bagatumura ako gatabi. Muri primaire wari muntu ki? Muri primaire witwara gute? Amakuru wenda mu bwana bwawe make wenda twihutisha ko n'amasaha arimo kudutwara. Okay, muri primaire nari umwana witonda, uzi ikinyarwanda, ugendera ku muco, indangagaciro, ufite ihame ndetse n'umuco wa kinyarwanda. Nkuko nakubwiye Atanazi yambaye hafi, ariko muri primaire nanone nari wa mwana udatenguha ababyeyi, nazaga muri ya myanya mu bijyanye n'amasomo. Wenge kwibaza ibintu by'umuco warabikoraga cyane igihe uri muri primaire ukiri umwana? Yego, narabikoraga kuko akenshi niyo badushyiraga imbere ngo tujye kwivuga cyangwa se kwipresenta, naravugaga nitwa Jules Sentore. nkashyiramo ikivugirizo bakavuga turi n'umwana ni gakondo muzima. Ariko hari amakuru namaze kumva yuko ngo mwishi bajya bahamagara kuri abahamagara abanyeshuri bati wenda Japhet Karame gutyo, wajya baguhamagara bavuga ati Jire, ugahita uhakana ahita gukora rwose nk'ako wari ukoze mu kanya. Nuko witabaga ntako nyine kugira ngo bumve neza ko gakondo yanjye nyifite, kurumva Karame ntabwo ari ikinyarwanda. Barahamagaraga bati wenda Uwingabire Presente, Jafeti Preza, Jules Sentore. Nkaba nditabye bakavivura. Gusa byazaga kugorana ubwo hari igihe hari uwanyitabiraga. Kuko ikivugirizo cyanjye cyabaga cyihariye, cyabaga kirimo ya gakondo y'umwimerere. Hanyuma Jules Sentore, kujya wenda tugane no twihutishe, twishimiye indirimbo wakoze indirimbo zitandukanye. Hari indirimbo za Dimba Hasi. Muri izo ndirimbo zose imyandikire yawe ugendera kuki? Kuko hari ukuntu ubona ko uri gakondo aho ugasa nkaho wizera muri bya bintu none urubyiruko rwishimira bibyinitse. Urumva yego dukora gakondo, ariko nanone tuba dufite n'ababana b'urubyiruko duhereza wa muco nyarwanda bagenderaho. Ni ukuvuga ngo urajya muri traditionnel wigobotore gatoya uze muri icyo bita moderne ya dance, kuba mu mibyinire moderne, mu miririmbire gakondo. Yego gakondo niwo muvuno wawe buriya, niryo banga ni yiziho yego. Okay, hanyuma ubundi Jules Sentore ntabwo turakumva, ubundi ufite umukunzi? Ihangane wenda ibyo ntubigarure wantoreba. Okay, sorry ntabwo wenda nanjye wenda nta kibazo twakikomereza. Ibyo umukunzi byo ntabwo nyambyibana kuko nkeneye. Okay, nta kibazo reka tube tubyihoreye wenda. Reka basi reka ikindi ku mutima. Reka nkeneye umukobwa ufite umuco, umukobwa gakondo, umukobwa uzi icyitwa traditionnel, uzi umuco. Nicyo ko kubaza ngo umukobwa wawe kuri wowe mwiza ubona wakwishima nkawe. Naringize ishavu ubwo twabanzanyije ntago we yabyumva, ntago uko namwizeye siko nabibonye, ariko uwo nkeneye kuri inshuro yenda n'abakobwa mu byumve, nkeneye wa mukobwa uzi umuco, umukobwa uzi guhekenya imbetezi kandi yaseka amasara agaseseka, umukobwa uzi gakondo neza ahekenya imbetezi yivuye inyuma agaseka amasara agaseseka mu kinyarwanda. Ariko ngira ngo ntekeza ko iyo azi kubyinaga agatega agatega rwose gutya, agatega gutya nk'inyambo cyane rwose. Ubwo ntibizagurana umuntu wahekenya imbetezi yaseka amasara agaseseka, ubwo ni ukuvuga ngo ariko amenyo agasigara asa neza kandi yayanduje. Oya, numva azaba afite bwa buhanga bwo guhekenya za mbetezi, kuko burya umuntu uzi guhekenya imbetezi abasha no guhahira urugo. Okay, kuko ntabwo wabona imbetezi ziguhaza ngo uzabone imbaraga zihahira. Igitaramo cyitwa Inganzo Yaratabaye utegura buri mwaka, birazi ko Jules Sentore buri mwaka akora igitaramo cyitwa Inganzo Yaratabaye, twamaze kukimenyera. Ni igitaramo cyiza by the way. Murakoze cyane wa. Kiriya gitaramo ijambo Inganzo Yaratabaye nahoze mbona nabisobanura uvuga uti wenda ku rugamba Inganzo Yaratabaye. Yego aho cyane. Inganzo yakoraga murare kugira ngo n'abana barwana babagere cyane cyane. Ariko wenda mu by'ukuri izina ryaje nkunze kubizi wantorewe. Wenda hari ubundi busobanuro wabitangaho nimba wenda buhari butari ubwo ngubwo wenda cyangwa bwisumbuyeho. Kagira inka n'ukuri. Ubusobanuro rero nayitangaho nuko Inganzo Yaratabaye ni yagiye itabara abantu benshi cyane. Urumva nka Social Mura yari umuyedi iramutabara, ubu ni umuhanzi. Urumva Mani Marite yari umuntu ugira ukupa kwa padiri hari Kabgayi, uri kubyumva naye Inganzo yaramutabaye ahinduka umuhanzi, uri kubyumva. Bano ba Clarisse Karasira yari umuntu ushinzwe ibijyanye n'ibiryo mu bigo bya segonderi, sinzi ukuntu babita, ariko Inganzo yaramutabaye yashinzwe stock muri za segonderi. Yego, nawe yabaye umuhanzi. Urumva Inganzo yagitabara abantu benshi. Ariko koko abahanzi benshi Inganzo yarabatabaye, yari ibyo kuko benshi bari bafite ibintu bakoraga none ubuzima bwarahindutse cyane bigenda neza. Ubundi uri umuhanzi urimba gakondo kandi mu gakondo ijyanye n'umuco nyarwanda cyane cyane. Ubundi umuntu ufite umuco ni nk'umuntu uba umeze gute nyine? Uguye ku ngingo rero. Umuco ubundi muri gakondo twebwe umuco, umuntu ufite umuco ni wa muntu utagenda mu ruhame, usanga agenda yayura, arya yasamye, mwanwa, agenda ateza akavuyo mu bukwe ngo munyongere mugere gutya, ubwo nta kintu ndabona, cyangwa se ateza umutekano muke mu ruhame. Ngo nta kintu ndabona mbize gutya cyangwa kuzimura agenda avuga njyewe. Ese ushobora kugira mu rugo rw'umuntu ukamenya ko uwo muntu afite umuco cyangwa atawufite? Cyane. Winjiye nko mu cyumba cye gusa. Cyane ibijyanye n'isuku, uburyo hadekoye, imitako afite, icyo gihe umenya uyu muntu afite umuco. N'icyumba cy'umuntu ukurikiza umuco cyaba kimeze. Ubundi mu cyumba cy'umuntu ufite umuco byanga bikunze hano ku musego hagomba kuba hari agacuma k'urwagwa. Kandi ikindi umugore we anywa igikamba. Cyane. Reka tugushimire Jules Sentore, dushimire kuba wabanye natwe. Hari utubazo wenda tw'amatsiko turimo dusoza. Muri primaire ngo wararwanaga, ni bimwe mu bintu nasomye mpita mbona birantunguye cyane. Sinumva ukuntu warwanaga. Ariko wararwanaga kuko hari abana benshi, hari umwana wakomeretse wantore, narwanye na inde. Witwa ngo Gentil, ko witwa Gentil. Nkibaza Ntazinda se? Ntazinda? Sinumva sinamuzi. Ntazinda se wagize ngo nararwanaga nawe? Nkibaza Jire ugeze urwana n'umukobwa. Urumva we ikintu muri icyo gihe twapfuye inka iwabo yari yishi iwacu. Ubyumva ndabirebera ndavuga rero ukuntu yayikubise umusari ntago nabyihanganira. Ariko nyuma tuza kwiyunga kuko numva nyuma yaho na ba data baragabiranaga bigatinda. Reka tugane ku musozo, ni ikihe kintu kitari cyiza wiyiziho? Ikintu kitari cyiza mu bijyanye n'ubusanzwe. Bijyanye no mu buzima busanzwe kwibagirwa. Uribagirwa cyane? Ndibagirwa cyane ku buryo njye muri record producer n'ugenda unyibutsa nyinshi ikintu ndi bukurikizeho. Yego. Ikintu cyiza karite wiyizeho noneho? Karite ndi umuhanga. Mu bijyanye? Ndi umuhanga mu bijyanye na gakondo yacu, gukora mu nganzo. Ukivuga iby'ubuhanga mu ishuri byabaga bimeze gute? Ni umuhanga mu ishuri byo nari mpagaze neza, nazaga muri ya myanya ifatika. Ya myanya ifatika. Bimwe watubwiraga. Ya myanya ifatika za 30, 40. Aho hose usanga primaire ya secondaire hose. Cyane ntago kurumva ibintu watangiye ntago wabireka. Urumva nabitangire muri primaire, secondaire mbikomeza na university 30, abanyeshuri 40, 50 gutyo. Na za 20 nakabakabagamo nkaza gutyo rimwe na rimwe nkanahembwa nkasubira muri sentani nkama umva nahoraga mpinduranya. Yego. Reka tugushimire kuba wabanye natwe kuri BJ TV. Murakoze cyane namwe. Yitwa Jules Sentore niyo twari turi kumwe, ko tubashimiye namwe twabanye ikiganiro Showbiz Live nakagaruka kuwa gatatu saa 1 kugera ku isaha y'isaa 3. Nanjye reka mbashimire kuba mwadukurikiye, mbifuriza gukomeza kubahiriza umuco, nyamuneka ahatari umuco ari ibibazo bikomeye cyane. Ubivuze mu Kinyarwanda cyane ariko nta kibazo. Nawe utaha.